Ngo birangire ababwire ati imyanya mbura ni iyi niyi niyi yego bikeyeganjwe ko bashaka kwicarana uyu munsi nawe n'umutoza amuretse sagategura ari hirari iturije umva bagomba gutangira twe kubanza gusezerera ari hirari tukayegeka hanyuma rero mutanga sacu ubwo isunjana rero kuri ibyo bya Mwire Kevin nuwo bayitwerera nkabo ba Gift Fred cyangwa Rayon Sports ishobora kurangariga Shiduka yanagenda bimeze bite kuwo bita Kevin Mwire ubwo twamugezeho information ya mbere abareyo nta na kimwe cya kabiri bari bageza bamaze kugira miliyoni afi 10 na 10 n'ibihumbi 100 kandi ubwo mukavuga ngo ni make ye sese 40 neza ntabwo biyemeje 40 ibyo biyemeje se ko ari amafani club yabiyemeje oya ahubwo aya amafani club ntaratanga ategeka kutanga ituro wirwamagana rega ni nk'ituro uwavuga ngo oya aya na yakanyenyeri fani krebe nuko aya kanyenyeri nawe ushatse wabikora muri telefone yawe abadive niwe mugiye cy'umusaruro mubwira abafani krebe yawe uvuga ngo nayo nkwereka amaze kugira nangahe kanyakubwira ugiye uteranye mbanze nkubwire ko ku kanyenyeri gasanzwe bamaze gutanga miliyoni 10 n'ibihumbi 175 murumva batagerageza aha teranye fata rero fata nuza calculatrice we Yes ubwo tugiye kuri Muhire Kefe kabisa mutangazaje tubwire nyirizina bihagaze biti amafaranga yajya kuri calculatrice ndereka manje nshima kakanyenyeri abantu bakanyenyeri kamanze reka ntabwo baragira icyo bakora bakangure bongere special team Dina imaze gutanga ibihumbi 700 Dream Unity 200 miliyoni 2 Dream Unity waruyibeshyeye miliyoni 2 na 700 urumva hakaza iyindi rwayitwa gikundiro forever eshatu na 500 ubwo nesha eshatu na 200 urumva Blue City 700 eshatu na 900 4G group 500 zirindwi na 400 rero twifuza miliyoni 1 800 ijwi ry'abareyo 300 800 ubumwe bw'abareyo 250 800 950 gikundo lovers 500 900 450 the blue family miliyoni 1 10 450 hakaza inwani fan club 200 10 350 ibirunga 173 10 650 witongereho 10 750 uzanyemo dutatu nibyo 10 700 wikore gikundo fore gikundo famire 200 10 900 lucky jazz 63 urumva 300 11 563 hakaza isalo urumva ibihumbi 100 11 n'ibihumbi 263 ruhago fan club ibihumbi 100 11 n'ibihumbi 363 hakaza ijwi ry'abareyo senior ibihumbi 100 11 n'amagana 63 hakaza winning team ibihumbi 200 11 563 Nyanza fan club 300 11 950 53 Inyambo za Nyagatare irasikije cyane 100 12 nyine 53 Smart Blue 200 12 253 Jiska Lamol 1 miliyoni 1
13 n'ibihumbi 253. Kalembure miliyoni imwe 13 n'ibihumbi 253. Rusizi ibihumbi 150. 12 n'ibihumbi 353. Gikundo twihebeye niyo ngiyo nayo n'ibihumbi 100. Ubwo ni 12 n'ibihumbi 353. Izo ni Van Krebe zivivuye zayatanze cash. 12 kubara amafaranga atari ayanyubira boroshya yacuze se wowe wabitwigishije utangira uyagaba wowe waturangiye 210 nyihayizi urumva ubwo waryaheritse ubaze zingahe 12 n'ibihumbi 253 kongeraho 10 n'ibihumbi 170 zihari so kukanyenyere ariko se yaba 20 yaba yafasha yose 20 none ndanze nkafasha 22 gutyo 22 gutyo urumva ko yewe ninjye mushakashatsi bwa guko uyu muhungu uzaza sayo yaba yafasha yose ahubwo rero tubigiyemo mutanga sayo tugiyemo ariko ngo n'izindi shaka kuba zigiye gutanga nayo zikaba zahiyongeraho ariko ntabwo ndamenye ngo zaba zibaye 22 ndacya kuri ubushakashatsi muri Fan Club urumva ko hafi 30 nagiye muri Fan Club muri ubushakashatsi se ubundi nayo zitanga cyangwa baziha urugero nababwiraga oya nayo zitanga ariko nabo ba special gaba ba mu Fan Club nabo benshi nabo baba mu Fan Club batekererezaga ibyo mu madini bo baguha urugero bati ni korari iyi niyi turabazi mu bya amafaranga kuri kampani mwete bari gushaka kwita ariko ntabwo bivuga gutyo tubageneye urugero rwa miliyoni 2 yavuga ati ayo muzitanga mu kwitanga ni ibyo bashyiraho ari umukini ari amafaranga asigara muri group urabizi yo gufashanya yo gukora social urumva yego ubwo rero ntabwo wese bahita bafata ngo bahite bahindura kwa Rayon Sports ngahinjiramo neza rero muri case bya Kevin bimeze gute ikigo Kevin rero yego mu bacokoza sibyo cyari ni nkubwira ngo iyo umupira wicaye ku irigara haruna yaje ese hari ndu zambara nimero 8 Kevin basanga yamaze guhindura nimero basanga yiyambira gatandatu muri mezi yego urumva ati ndu zaba kapiteni aho akaba kabazo sibyo hakaza ubuse haruna yaza arwanira ibyo ariko haruna kundi ari yari ari se yari kapiteni oya na ariko ari ni hanze si wa oya na ndu da si wa ibyo ni polemika abantu baba bakereya zira ibyo bo kapiteni bibaye lideri ya haruna hano yabaye mu Rwanda amakipe uretse a Perf Football Club ahandi hose yagiye yambaye burasara oya na oya ibyo kapiteni ni Kevin ibyo bizavana n'umutoza oya na Kevin yayimuha icyo bitwaje Kevin yayimu none se Kevin ni haruna yaza avuga ati muyimbe ubwo rero yarimo rwatubyaye yambara ubwo rero mbareba imboni kugira ngo banwe urumva iyo mwicaye ahantu urumva hari abantu bazana nyine ibintu ingingo zitandukanye hejo muri nko nakubwiraga ngo gibukasa hari deal afitanye na president wa Rayon Sports yo kuvuga ngo bazatware uriya mwana witwa Petit Messi urumva ka Petit Messi kanshi kwishwirije ngo ntayo karamenya ntayo karamenya ariko ari muri deal nawe kugira ngo ajye gukora test mu Faransa no mu Bubiligi urumva hakaza na deal bakoranaga yo kugira ngo ase muri iyo seyo kutayivuza nyine niyo nanyina kubwiraga ngo nayo yari ibaye ndakubwiye ngo utangazaje ibyo avuga niko kuri ni ubushuti bari bafitanye birimo n'uyu mukinnyi waje muri ishimwe na Yeranga na Congo Brass na Pascal Ishimwe nibyo bya Pascal Ruvuka nibyo bya Pascal uretse ngo induru zavuze zikavuza abantu bakavuga ngo ntibishoboka se Leonida icyabaye ni ubushuti afitanye na Jean Fideli ntabwo yari agiye kudumuririra habuze akantu gato cyane urumva ubwo ibyo bantu bamubonye kuri telefone bumva avuga nabwibuka sabwe ati mukanyu ndebe ku kazi yego barabyo batanga niwe uje kumureba bati inkuru zirakorwa ati inkuru zirakorwa urumva Leonida ubu rero ni ibi ngibi bya Kevin byabaye kuri abantu abantu abandi barimo abantu bo muri apere basabwa ati kugira ngo apere ikomeshe nkariyo sibyo iyereke ko ubungu yayirusha amafaranga na haruna yagiyeyo nuko itigura Kevin abari bagahita bahugira mu kujya kuba bakora iki bavuga ati Kevin wacu agiye wazuzani harunuza ibirere kuri Kevin kategori yo nde muri ka kuryongora kwabyo ubumvise yicaye ku ruhande utazi n'iyo umupira agahita yandikira umunyamakuru ati nkuru ati hano ibintu ya Kevin aragiye ati Kevin aragiye
handi muri anzu y'umukara n'umwiza n'umweru naho byabereye nta mweru uriho n'umukara gusa n'umukara niyo bibera niyo bibera ubwo abantu bari bakwariyongera ari rya rigara ry'umupira urumva ubwo biba byatangiye reka nk'urugero ati haruna ati haruna araje ati wawundi rajese n'umwe ngo arayikunda cyangwa se yikamukunda urumva urumva bayoboye ari igikundi nawe shyoronye ngo yaraha twishwishwishije kuri wa munyabrazil ati tuvane ibyo bikabyo byawe aho ngaho nta kigenda hanyuma ubwo uko biba byatangiye bati haruna se na kevin ati wazakira duel ya itambaro ni cya baba mfazi ngo gutegura ko bazagukiraho ngo na sefu arimo urabizi iyo baryongora ku mupira nyine akaba atari kukujya ngo agahita ava mu nyamukandagira ndamutwara turiya nyamukandagira ikoze akantu urumva ubyumvise wicaye ku ruhande nka roni dasi waje kumva agahita yandikira nk'umunyamakuru atuzi ibiba kubera hariya ati dirira arangiye hari inama yo gutwara muhirekeza kandi nibyo kwicupa nibyo kwicupa haba hari nk'umunyamakuru nawe uhise uri kurinywa naho akajya ashyiraho gutwi cyangwa ahita atega nka moto cyangwa ahita atega nka moto akaza akayisurisha agahita abaceceka akavuga ati nababonye uburyo ntibaba andi bo muri aperi koko urumva ubwo rero ati tangaza atangaza bahita banakora ikiganiro gikomeye kugira ngo agende ahita atangaza noneho bakwinagamo nk'ibyacano byacano bagahita baricokoza bacano bacaka ibifaranga cyane n'igihe bahita banabiganiraho kugira ngo uwo munyamakuru bamwumvise ngo muhire kevin ari kwitaba za fide urumva umuntu aratangira imyitozo agahita ashyiraho akantu ka telefone n'agasaraba kuri kevin gatukura ngo kevin ngo ntacumbikane na jean fide cyangwa ngo karabaye karabaye wapere papa uyu mukinnyi ngenderwaho ngo kevin tumubonye kimihururu aha ubwo rero mutangazaje ukavuga uti nibyo nibyo abanyamupira nta kintu cya nyacyo kiriho ntakarakiriyo rwose ushobora kurangarika mutwara uri muri ibyo reho nidasara akanama yagiye nawe aya mafaranga amaze kuboneka bayamuhaye kandi reyo arayizi nawe nagira sinya atangira ni myitozo n'abantu umupira ubundi banamutwaye byaba ari biryoshye umupira twese twayibona inkuru sibyo reka peri jacques no kuziryoshya muterura da yigo nyine jacques kuryoshya inkuru ariko aka kanya ntabiriho ni umukinnyi wa rayon sport umukinnyi wa rayon nyine ntabwo arasinya ni umukinnyi wigurisha umukinnyi uri ku isoko aya ni uwa rayon yayihaye promesse ko ntahazajya promesse utazi umukinnyi utegereje ko rayon sport kuri ibyo bavuganye ameze nk'uyu mu congo brazza uburyo yari ahari atarasinya ariko avuga ngo arahamushakaga nuko nta wamushakaga ubwo rero muhire kevin na kavo bavuga ati rwose ako gafaranga ariko mutangaza aya ngaya amaze kuboneka bayamukacika n'amukacika se ashaka yuzuye amubwire bati ngwino utangire imyito cyangwa n'ubuyobozi bwiranje bwongerewe bwongeraho ubwo wowe w'umuguzi n'izi za special team ziba zivuga n'aha ngaha bagakwiye ariko se abandi bitwa babandi bagiye bakavuga ariko ijyana barayatanzemo byanze kugenda buri umwe yagiye avuga ngo ntabwo amatora ntarangiye ngo tuzavuga bararivuze ariko ntiryagenda ntabwo ryagezeyo rero mbwire kevin ntabwo biragera mu byo kujya muri aperi ibyo biranagoye kuko aperi abakinnyi imaze kugura no muri mediane sibyo kevin ntarimo abarusha mutaramu mureyo bita nyir'urwanda jile bimeze bitemeze bitambwira ati haruna nta kibazo cya burasari no muri ayisi kigali witwa bishira yarayambaraga kandi hari unahari kageze arayambura byose cyane kabisa oya ntayo yamwambuye yarayambaraga kandi igihe twarajyanye kongo kinshasa abishira yambaye yaramutegekaga se oya yaramutegekaga burasari iyo nta kesitiyo yayihari ubwo rero nibyo hanyuma umutoza rero bihagaze gutye nkusi denis muri rayon sport na rewu nidasi twagiye tuvuga ku witwa robertinho robert concalves oliveira watoje rayon sport byari ibiganiro byabaye kuko byaranabaye ariko nabyo ntabwo biraba ijana ku ijana nta nabonye abantu benshi bose barimo kumushingira avuga ati umutoza nk'uko nawe ejo bundi hano watukubitaga ikiganiro utubwira ati umuntu araba ari i Kigali kuri maci agasogi urumva maci agorira sibyo ariko ibiganiro by'umugabo na rayon sport ntibiragira aho bigera urumva kubera iki uyu mugabo amafaranga avuga na rayon sport aho iri mu guhuriza ntibirahura ijana ku ijana numvaga bitandatu se bitandatu rayon sport ntirabigeza ubu barambwira ngo bitandatu urabigura uzana n'umutoza wawe urumva wungirije akaba ari uzajya umwihembera nka kuko akundi hari ingingo yavuga ati ngiye muri apatana ya aba bose ngiye uzajya ubimenyera
muri bitandatu habe harimo aye nayo umutoza wongereje dero habwo Robert nyarabikozwe aracyavuga ati muyazamure ngo yarokoramo bine gwaravuga ati bibe nk'icyenda byahita biba bibye cyangwa umunani gutyo 500 ariko ari kugira ngo Simba nireyo sinonda si profile y'imanuke yayitiranyije amakipe de yamwubakiye izina kwazi cyiza cyanjye mba narabibabwira nako birajyana n'ibyo navugaga me twifata nk'umupira w'abakire kandi turi umupira w'abakene rero Robertinho nawe biragira kubyo Rayon Sports imira balansa ntagari we wenyine mu kuvugana nawe nkuko Fosse bise tugatanya n'umwe Espanyolo bavuganye na benshi ariko abo bose abeza cyangwa se abo twita beza ariko umwe Espanyolo bareba kuri CV bagasanga nawe aje kwigira kuri iyo keretsero ni bafatuje kwiga kuri match rwose we aravuga ati yo 5 na yakorera kuko akaza wenyine se wapita uburyo azabiringaniza kuko Fosse nyo wowe tekereza kubita umubare ubare umutoza aravuga ati umutoza wa Robertinho shaka kuza ngafata ngo umutoza w'umunyarwanda urumva wungirije akaba ariwe dukorana dukorana wa fizika arahari uwo bagaridi arahari ibyo nanjye kinyo ko nabo Robertinho ni uzaba naba batoza mu Rwanda ariko nyine nibyo oya we ni umutoza afite uwe Robertinho ahese ni wa wundi ko urumva ngo bari barashwaye oya burya gira abandi ajyana buriya genda buriya gahinduranya ariho bakoranye muri reyo oya barahinduranya buriya nago yamutwaye uriya muri reyo bagarukiye nawe muri ntuza muri Vipers bagiye Tanzania bazana abandi niho byapfiriye urumva ubwo rero ashobora kuba afite undi nawe yashaka gushakira akaryo itazamuhenda uriya wakoranaga na reyo niwe mwiza rero niwe n'ubundi abariyo bemeraga bari babwira azana umutoza mukuru bakorana oya abari bagira ibikabyo byabo ndasi na nuzagenda wade baravuga ati na wade yahibyimba wonye uburyo wonye uburyo nganje na apeli yayikoza amatatike ndi kubara tuvuga dufatire ku 1900 waruvuze ni dushaka dufatire ku 1800 uwungirije n'umukuru wongereho Rebitsa niba ari Rebitsa wongereho Rebong Mazimpaka wongereho ubwo ndi muri staff nindera ugasanga Rayon Sports iri guhemba hafi staff gusa hafi miliyoni 12 cyangwa 15 z'amanyarwanda 12 da reka tugeze muri 12 staff yose nyishyizemo yego noneho ugenda ufata abakinnyi hafi ubwo 30 ntago habura miliyoni 25 nazo zibagendaho bazikaba 37 hanyuma uruganda reka tubikoreho uruganda rukabakabukira 222 ya 2020 ubwo Rayon Sports ikazahemba hafi miliyoni 300 harya saa mezi 10 370 mu mishahara ariko yavamo bazakira peri oya n'izindi match none so gira ngo baramutse bari gutsinda iyo staff imeze neza batsinda ntibajya babona amafaranga yo kwishyura nibiraranirika byazamo si itegeko ngo buryo ushaka umusaruro hano muri Afurika se n'itegeko ngo uhembe buri kwezi kandi iyo ugeze mu birarane ariho bagutegera niho za perezi zigutegura uva gutarenza atatu iyo urimo mu birarane niho za perezi zihita zikwinjira zikavuga zita bahise burya ntibahembye waramutse muhire keve twagiye tujye muri polisi kabisa polisi football club majo mashami yego nuko nabyo biri mu kwandika ko uwitwa Saido ngo byabigeze kure na Rayon Sports nabwo Rayon Sports bishuje bavuga ati ikipe zigiye kuba muzeye kwizi mwabantu Saido ntibazongeze Burundi abona wakampaye rwose iyo baba bararetse Haruna se bagafata Saido ntibazongeze bose babatunga ariko oya kubera iki se kuko aho batani mwatsinda ibitego Saido ntibazongeze ndaga pasa mwe n'umwataka undi ni umplaymaker oya nawe rega Saido nawe ntago ari umwataka pire ariko akina inyuma y'umwataka nyine ashobora kuwaza Haruna agaca ku Rwanda Saido sa ubwo yamubona nge na namwakira ahubwo celebro Saido muri ligue yacu Saido yawutera niba kwa nyine yo mubwira n'ese urabona batari mu kwandika nayo bagati Rayon Sports urashaka kujya mbigani ati kinara wa mabao Simba Saido kutua Rayon Sports oya bari sawa cyane Saido yarasoje baramushimiye oya uriya nge na baretse Haruna bakazana Saido oya bose se bahari bitwaje bose bahaje mukanya murata na Cedric akajyaho bagahita barekeraho
I'm going to go to the house. Yes, Emmanuel akaba ari umusimbura. Oya nawe. Ayo mafaranga se yayabona. Oya. Ahubwo se bose yababona. Nibyo muri kuvuga. Bose ni banakwiriye. Ibabonye. Ibabonye bitwaye ikize. Kuba ari abakinyi babahanga, nibarusha sabasaza. Nayo njye mbwira. Nabashaka ishize ni ari vite bande. Si umwaka umwe umwe. Ubu se ko bahaji bahari n'abana barusha bo ngabo. Kujya bakina minota 33 bundi bakita Uye basimbura na 1945 bagatsinda ibitego bitatu se bagashyiramo abakiri bato bakadefanarire Chabarara yarushije abakinyi twita abana narusha princess Oya chama fitinga chama ni mukuru se yabura 33 aha nuzo ya side drafting aye I said, I don't know. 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 I